Ibihe byiza kuri wahisemo gukurikira televiziyo Rwanda turagusoje kandi tuguhaye ikaze ku kiganiro Menya Wirinde ni ikiganiro cy'ubuzima kuri televiziyo Rwanda. Turi mu kiganiro Menya Wirinde nk'uko narimaze kubibabwira. By'umwihariko ababyeyi iyo babonye ekografi bayimenya vuba. Nibigaragaza ko tugiye kuganira n'umujenekologe cyangwa se umuhanga mu bijyanye no kuvura indwara z'abagore by'umwihariko ni Dr. Mwesige David mumaze kumumenyera tuganira by'umwihariko kuko afite ubuhanga mu gufasha ababyeyi batinze kubona umugisha w'urubyaro ariko nababonye uwo mugisha urubyaro nabo akabafasha kugira ngo urwo rugendo barugendemo neza. Uyu munsi rero tugiye kuganira noneho n'umubyeyi wagize umugisha agasama ariko kenshi ugasanga nyine umubyeyi ataka ko indi irimo kumugora ko yananiwe kurya mbega ziriya complications cyangwa se uburyo inda ishobora kukuvuna. Uyu munsi rero tugiye kuganira uburyo wakwirinda kuzahazwa n'inda. Tubane. Nari mbivuze ko tugiye kuganira na Dr. David Mwesige hano kuri Women's Health Clinic. Dr. Tuhayikaze. Murakoze cyane Bibio. Yego murakoze cyane kuduhikaze. Nagira ngo noneho tuganire kuri ibi bibazo. Ntabwo wenda turi buze kubaza ikindi kibazo. Twihuse turatangira tubabaza umubyeyi utwite wese niko agira ibibazo byo kumva ataguwe neza. Burya iyo umubyeyi yasamye agasama biterwa n'uburyo yasamye inda imufata imugwa mbese imyifatire y'uwo mubyeyi yasamye hari ukuntu inda yasamye imuhindura mu mubiri we imihindaguke y'umubiri w'uwo mubyeyi hari igihe aremba ariko hari n'usama ntanabimenye hari nk'abakobwa tuvuge nk'abana cyangwa n'abandi badamu ushobora gushiduka afite inda y'amezi ane ariko atamenye ko yatwite ariko hari na wa wundi usama ako kanya umubiri ugahinduka akaremba atakibasha kurya aruka akazi akaba adashobora gukora akazi kose kako mu rugo mu kazi hanze ubuzima bwagara rero kuzazwa no gutwita ngira ngo nicyo ushatse kuba wasobanura ni gute wakwirinda kuremba kurushaho wari utwite kandi bikaba byabamo ingaruka zitandukanye. Ibyo rero ni ikiganiro cyiza. Ni byiza ko umubyeyi asama ariko mu gusama bikaba bitatuma ubuzima bwe burushaho kuba bubi. Ni byiza ko wasama ariko n'ubuzima bwawe bugakomeza. Ibyo rero ni byiza cyane kuko iyo urembye bigira ingaruka tuzakuziganiraho zitandukanye ku mwana nayo ku mubyeyi. Mwarimu bikomojeho muvuga ko hari umubyeyi usama ntabimenye akazamenya wenda nyuma y'ukwezi cyangwa se amezi abiri cyangwa se n'andi mezi hakaba noneho n'abandi nawe uhita ubimenya. Ibi nta hantu byaba bihuriye n'imitekerereze na cyane wenda ko akenshi ubimenye ko yasamye hariho nk'abantu usanga nyine babara ku buryo niba yirengeje igihe cy'imihango agahita akeka ko yaba yasamye ku buryo bimenya kare ariko ubimenye ugahita ubona ko atangiye kugira complications cyangwa se atangiye kumva nyine uko nguko yumva ataguwe neza. Ibi nk'aba jenekologe mujye mubona wenda byaba bifite aho bihuriye nuko ayo makuru yafite cyangwa nyine ni ko umubiri ugomba kwakira umuntu mushyashya winjiye mu mubiri. Hari kubimenya ko wasamye wamara kubimenya ko wasamye ukabitekerezaho ni noneho kubitekerezaho kenshi usanga n'imirire ihinduka ukumva ko niba nasamye ngiye kurya imbuto zonyine nizo zigirira akamaro umwana niba nasamye ugasanga kenshi gusama k'umubyeyi cyangwa se n'umukobwa hari ukuntu bihindura imirire. Burya iyo birazwi ko iyo umuntu yasamye imirire
irahinduka none ugasanga kenshi ihinda kwa gimirire ibyo nabyo bishobora gutuma hari ukuntu ushobora kuba warya nabi utwite kuko iyo wamenye ngo ndatwite utangira kwitwararika ndashaka kurya kandi ndashaka kurya ka noneho watangira kurobanura ibyo igifu nanone kikagira ikibazo ugasanga imirire nabyo ibaye mibi iyo mirire mibi nayo cyane no kutarya ugasanga mu gifu byikoroze niba mbyumvise neza bivuze ngo umubyeyi mu gihe yasamye kubera yuko n'imikorere y'umubiri we nayo ihita ihinduka nta buryo yakwirinda kuzahazwa kutagubwa neza nta ku buryo yakwirinda kugubwa nabi mu mubiri kuko buriya kwirinda kugubwa nabi mu mubiri wasamye ni byiza cyane natwe abaganga nibyo twifuza kandi kwirinda bitakwivuza kuko kenshi na kenshi mbona ababyeyi baza ugasanga babashyize mu bitaro bitewe yuko yarembye amazi iminsi atarya ibyo ntago ari byo hari ukuntu ushobora kuba ababyeyi mwabyirinda wabyinda gute rero ni byiza niba ntago ari byiza gusonza ntumara umwanya munini utararya rira mu gihe ibyo by'umubyeyi kuvuga ngo nasame numva ntabyo nshaka ntabwo ushaka kurya ariko hari nk'uko yabyaye n'imyumvire hari umuntu kumva ko adashaka kurya noneho ukuva ko ntabyo nshaka kudashaka kurya rero ntabwo ugiye gukemura icyo kibazo niba wumva uburyo bw'imirire byahindutse umuti ntabwo ari ukutarya ihaturye nubwo waruka ariko hari ibisigaramo bigiye kugira akamaro wa mwana kuko niyo utwite umubiri ugomba gukora mu buryo bwari busanzwe urumva ni byiza rero ko ubirya ariko ukagerageza kwihata ukarya kujya wa mwana kure nawe kandi akazi gakomeze sibyo rero kenshi ni byiza ko tumenya yuko niba wasamye ni byiza ko warya wa mwana kure neza nawe akazi gakomeze hari ababiruka of course hari abaruka ariko niburutse ntago bivuze ngo wange kugira ikintu ufata oya ugomba kurya kandi ukihata niyo warutse ukongera hari ibisigaramo ariko nane tugahindura imirire uburyo abadamu iyo batwite barya nabi akumva yuko agomba kurya imbuto zonyine agomba kunywa amazi yonyine ibyo kwe ntabishaka ntago ari byo rero uko utarya niko urushaho kuremba muvuze ku mirire hari imyumvire hari yuko ngire ngo urabizi ko abagore bagirana inama cyane bitewe wenda n'umuntu ukurusha ubunararibonye ku cyiciro runaka ugezemo hari imyumvire yuko ngo umuntu aba agomba kurya aha babiri namwe nizo nama mutanga nk'abaganga ntago ari byo buryo umubyeyi iyo wasamye igifu cyo kigomba guhinduka niko bimeze pe ahubwo wagabanya ntago ari byo kuko burya iyo umubyeyi yasamye igifu ntago kiba kikibideja kubisya nkuko cyakoraga igifu kigenda gahoro niyo mpamvu dushishikariza ababyeyi iyo atwite arya gake ariko buri kanya iyo ushatse kurya byinshi ntago bimanuka kuko igifu kigenda gake burya hari amasaha ibyo wariye bigomba kumara mu gifu hari amasaha rero iyo utwite kuko igifu kiba kigenda gahoro ni nk'imashini noneho niba yasyaga ibyo kurya niba utwite cya gifu kibisya gahoro iyo uriye byinshi rero ntabwo byose bimanuka ayo masaha birimo kumanukiramo birenge mu gifu ni hantu usanga umubyeyi akubwira ngo arumva mu nda yuzuriranye rero ahubwo iyo utwite urya gake ariko buri kanya kandi ukarya neza utarya indyo utarya indyo imwe cyane cyane ashaka kujya abadamu babyumve kenshi batugeraho batubwira ati nararembye ndaruka ariko ikintunze ngo ni amazi n'imbuto ntabwo ari byo ngo cyangwa ni urusenda noneho baravuga ngo iyo atagiye kubura ibyo kurya agomba gushyiramo agasenda agomba kurya imbuto ntabwo ari byo igifu kigira aside aside isya ibyo kurya tuba twariye niyo mpamvu iyo wariye umuneke cyangwa inyama ntago of course igomba gukorwaho rero ntago ari byo kumva ko ugomba gutungwa n'amazi n'imbuto ahubwo igifu urakica kurushaho rero ni byiza ko hagira amasaha yo kurya kurya imbuto no kunywa byose ahubwo rero na byiza umudamu utwite wagabanya ibintu bimwe aside cyane iyo utwite inda
itararenza amezi atatu. Acide ni byiza, ibyo iyo ndyo irimo acide n'ubushari n'ubusenda ugomba kubigabanya iyo utwite inda iri munsi y'amezi atatu, kuko byongera kuremba k'umubyeyi nk'uwo wafashwe n'ibyo bimenyetso. Buriya muri menya wirinde tugendera cyane cyane ku bimenyetso kugira ngo wenda indwara turimo kuganiraho cyangwa se ibibazo by'ubuzima turimo kuganiraho udukurikiye ubwo ashobore kuba yakwisuzuma kugira ngo niba hari kimwe cyangwa se byinshi mu byo turimo kuganiraho bibe bya ngombwa ko aza nka hano cyangwa se kurindi vuri iryo ryo ryose kugira ngo bamufashe. Turimo turavuga wenda kuzahazwa n'inda, ariko mbere yuko ikuzahaza hari uko nyine kugubwa nabi. Ubundi iyo tuvuze kugubwa nabi n'inda ni nk'umubyeyi wahuye n'ibihe bibazo, ni ibiki turimo kuvuga ngo wenda se ni iseseme gusa? Iyo tuvuze kugubwa nabi n'inda tuba tuvuze iki? Nk'abaganga nk'abajenekologe kuzahazwa n'inda cyangwa se kugubwa nabi n'inda ni cya gihe watwita kurya bikanga, burya ikintu kikubuza kurya kiba kigiye kubuza byinshi, kuko baravuga ati imbaraga ziva mu kurya. Ikintu cyose cyatumye utarya ubwo kiba kigiye gushyira hasi. Niyo ari indwara yose, niba atari ugutwita ukarwara indwara runaka ukaba utakirya, menye ko kabaye. So rero kuzahazwa n'inda ni cya gihe uzasama ugasanga kenshi kurya biranze, urumva? Nibyo. Ariko hari n'abandi bashobora kuziviraho, ariko ibyo byo ntago ibyo ni yindi chapitre. Ariko mu by'ukuri usanga kenshi abantu kurya byanze, bakaruka, bakaremba, ugasanga akazi wakoraga karanze, uradusaba marupo medikali, ikiruhuko cya buri kanya. Ariko kenshi iyo ubimenye ko icyo ufite arinda kandi kugomba kwihata ukirwanaho ukarya ukarya neza kandi ukanegera n'abaganga ko hari imiti yabigenewe ibihagarika. Hari imiti hari, ariko nanone ya miti ntago izabikuraho burundu. Iyo umuntu yafashwe no kwaruka atarya, hari imiti ariko icya mbere ni mu bwonko. Ni mu bwonko ugomba kumenya yuko nubwo watwite ukabura apeti, umuti ntago ari ukutarya, umuti ntago ari ukurobanura ngo ufate indyo imwe utungwe n'indyo imwe, ntago ari byo. Ni byiza ko habaho kwigishwa n'abaganga bagenzi bacu mu batugana tukajya twigisha ababyeyi ko ni byiza ko warya washyamo imbaraga mu kurya kugira ngo wa mwana wawe akure nawe ubuzima kandi bukomeze. Hari wenda uko kuba wabura apeti, hari kuba wagarura wenda se ibyo wagerageje gufungura, mumwe muramutubwira muti umuntu aragerageza nyine nawe akirwanaho akanarwana no kuri uriya mwana. Ariko hari n'igihe wenda tubona nk'umuntu wazahajwe n'inda ku buryo ashobora kumara igihe runaka yasabwe kuryama, atari ukuryama gusa ahubwo no muri pozisiyo runaka. Ibyo byaba biterwa n'iki? Mu by'ukuri ubu iyo uvuze kuzahazwa n'inda, hari bya bindi biterwa no hari ibyo we wakora nk'umubyeyi, ariko hari ibindi hazindi ndwara ziza kuri uwo mubyeyi yatwite bidaturutse kuri we. Wenda bakamubwira ati ugomba kuryama bite n'uko inkondo y'umura wenda igenda ifunguka cyangwa se uyiviraho. So hari kuzahazwa n'inda bite bituruka kuri iyo nda umubyeyi atabigizemo uruhare cyane, ariko hakabona n'ibindi ushobora kuba nawe wakwirinda. Rero nk'iyo umuntu ambwiye ati ryama wenda bite n'ukundi ku nkondo y'umuntu igenda ifunguka cyangwa se kuva umubyeyi akaba yava akayiviraho, hari abaziviraho, hari inkondo y'umuntu kwifunguka, hari abagira umuvuduko w'amaraso, hari indwara nyinshi ziza kuri uwo mubyeyi ubona we atabifiteho ububasha, ahubwo noneho ububasha cyangwa se ategekwa n'amabwiriza yacu yo kwa muganga. Tukamubwira ati genda uruhuke, genda uryame, tukamuha ikiruhuko cy'igihe kirekire, hari igihe umuvuduko w'amaraso, tukamubwira ruhuka. So mu by'ukuri aho ni byiza ko
kuzazwa n'inda biterwa n'indwara nyinshi ariko ibyo twibandagaho ni kwa kundi nanone wazazwa n'inda ariko nawe ukafite uruhari bwo kubishyiramo imbaraga nk'umubyeyi niba tuvuge nko kuruka udafite apeti gerageza ne wihaturye ariko hari ibindi izindi ndwara ziba ziriho nk'umuvuduko w'amaraso utwite kwiviraho hari n'igihe tubashyiraho akadodo ku nkondo y'umutima kugira ngo he kwifunga rero mu by'ukuri hari indwara ziza ku mubyeyi akisanga yazigize noneho hakaba amabwiriza yo kwa muganga tumuha kugira ngo yanda izabashe gukura neza izo ndwara zo ziba ziri mu bushobozi bwacu turamufasha tukamuha imiti tukamubwira n'amabwiriza ariko nanone ntabwo dushaka yuko niba hari ibyo umubyeyi nawe yashyiramo imbaraga akwiye kubikora nk'uko kugira ngo koko turebe ko amezi icyenda yagira na wa mwana akavuga kandi bitagiye kubangamira akazi ka buri munsi ko mu rugo Doctor birashoboka se ko umubyeyi yasama muri cya gihembwe cya mbere no kuvuga amezi atatu ya mbere akaba yakwirinda kugira isesami kunukirwa cyangwa kuruka biragoye kubyirinda ariko hari ukuntu wabirwanya nk'umubyeyi ukabirwanya mu by'ukuri wabirwanya gute ushaka kubirwanya nk'uko nababwiye wibanda kenshi kureba ngo uriye mu gihe gake buri kanya nubwo afite iseseme umuti ntagari kubyihora kurya abwira ihata ukarye kuko iyo ushonje nibwo byiyongera iyo wihaye kuvuga ngo ngiye kurya imbuto zonyine nibwo byiyongera gushyira mu bintu by'amaside urusenda nibwo byiyongera rero ubwo ni uburyo kubigabanya ni ukugabanya ubukana bwabyo ariko niyo batwegereye kwa muganga hari imiti tubaha ibigabanya ariko tukarusha no kubigisha uburyo bagomba kubyifatamo aho kugira ngo azaza arembye kuko hari ababyihererana akazaza akajya mu bitaro iminsi itanu turimo kuvura za ngaruka zagiye ziza kuko amaze igihe atarya reka tuvuge wenda ngo udukurikiye muri kano kanya ntabwo wenda yari yaramenye aya makuru murimo kuduha nonaha yagize ibyago byo kuzahazwa n'inda yazahajwe n'inda cyangwa se wenda byabaye ngombwa yuko wenda yashyirwaho za serumu cyangwa afashwa mu bundi buryo kugira ngo wenda ziriya ngaruka zibashe gukurikiranwa ubundi umubyeyi wazahajwe n'inda bishobora kumugiraho ngaruka ki bishobora kugira ngaruka ki ku mwana atwite mu by'ukuri iyo umubyeyi yarembye atwite bigira ingaruka ku mubyeyi bikajya no ku mwana atwite iyo tuje ku mwana atwite usanga kenshi bishobora gutuma wa mwana avuka n'igihe kitaragera kuko buriya kugira umwana akomeze gukura nuko hari intungamubiri aba akeneye rero za ntungamubiri niba ziri kuvamo zisohoka buri kanya cyangwa utazibona wa mwana ashobora kwisohokera ukamubyara igihe kitaragera ikindi rero wa mwana ashobora kugira ibiro bike urumva ibyo biro bike iyo bije wa mwana nyine bimujyaho ingaruka ikindi umwana ashobora kuba yavukana n'ibibazo bitandukanye kuko uburyo umuntu akura bitewe n'intungamubiri wamuhaye niba rero utarya byose bisohoka wa mwana ashobora kuba yavukana ibibazo bitandukanye ku mubiri we bitewe n'uko nta ntungamubiri yabonye zihagije Doctor umubyeyi wese aba yumva yabungabunga umwana imbaraga zose byamusaba kugira ngo wende umwana atazavukana ibyo bibazo by'ibiro se bituzuye cyangwa se ibiro bidahagije cyangwa se kuvuka igihe kitageze cyangwa se wenda n'ibindi bibazo umubyeyi wese aba yumva yakora ibyashoboka byose kabone n'ubwo we byaba bimubangamiye none umubyeyi udukurikiye uteganya gusama cyangwa se wasamye akaba yumva atamerewe neza cyangwa se unatekereza ati nubwo ntaramererwa neza ariko ntawamenye imbere nshobora kutamererwa neza tutirengagije biriya bibazo byose umubiri ugomba kumugaragariza kuko hari umuntu murimo indani imikorere y'umubiri igahinduka ibyo byose tutabyirengagije umubyeyi yakora iki kugira ngo atazahazwa n'inda ariko cyane cyane kugira ngo uko kuzahazwa n'inda kwe bitazatera ingaruka umwana atwite mu by'ukuri hari icyo umubyeyi yakora icya mbere burya ni byiza ko babimenya n'abataraba gutwita bakuba ko
ibyo bibazo biba. Ni byiza rero ko habaho nk'ibiganiro kuko niba uri umukobwa ko ubimenya ko habaho ihindagurika ry'umubiri iyo wasamye. Ubundi biba byiza ko batwegera begera abaganga mbere yuko basama bakanamenya n'ibyababaho bakabyirinda, ariko kubyirinda birahari nuko niba ibyo bimenyetso bikubayeho byikurusha imbaraga birwanya. Wegeye n'abaganga hakiri kandi ni gute wabigabanya? Ntabwo ari ukubyihererana ngo wihe imiti, wihe kwigaburira ibyo wumva umutima nama wawe ushaka. Oya, wigendera ku marari kwiranga kumarangamutima w'ibyo wowe wumva ko wasamye ugomba gukora. Oya, ni byiza ko niba wasamye kuba hari igihindutse, gendera ku nk'uko amabwiriza ameze. Kuko kenshi ababyeyi hari ukuntu yumva ko yasamye we agashaka kugenda arangamutima yiwe. Ariko nanone ni byiza ko umbwira n'abagabo iyo usanze umudamu ameze gutyo mube hafi. Burya umubyeyi utamuteranye niba uri umugabo, egera umugore wawe umufashe arye. Kuko burya iyo etape ameze atatu ya mbere abadamu buriya bakobwa hari ibintu biri psikolojike bibabaho. Niyo kenshi umubwira ati uzanye nk'abakobwa bano bana baterwa inda bakiri bato muri sogonderi hari inda y'amezi ane atarayimenya. Ariko iyo bisanze wa uwo mukobwa ya afite umugabo usanga kenshi nk'uko yabivuze ashaka kubitekerezaho. Ni byiza ko affection cyangwa se kwitabwaho na mugenzi wawe w'umugabo, ni byiza ko tubaba hafi mba hafi kugira ngo ibyo bintu tubibarinde. Dusoza Dr. Reka tuvuge ngo hari uwagize ibyago nyine yageze izo complications cyangwa se umubiri we ntabwo urimo kumugwa neza cyangwa inda ntirimo kumugwa neza, abashobora gukurikiranwa agafashwa ku buryo atagira ikibazo ndetse n'umwana azabyara ntazagira ikibazo? Iyo ugize amahirwe ukegera abaganga bino bintu ni ibyacu turabivura, n'izo mpanuro turazi guha uhari. So ubuvuzi burahari, niyo mpamvu nk'ubu ikiganiro kibashishikariza ko mugomba kubyirinda. Nturembere mu rugo wumve ko wasamye ngo wasamye agomba kuremba agomba kuba buriya. Hari n'imyumvire ko ngo umuntu yasamye ntagomba kurya ararema. Oya, ifo gusama n'ubuzima bugakomeza. Ngizo inama tugiriwe na Dr. Mwesige David, aho arimo kutubwira ko kwirinda kuzahazwa n'inda bishoboka, ntugire ubwoba bwo kurya. Ikindi nanone mu byo muganga yatuganirije yatugaragarije ko atari byiza mu gitondo kare umubyeyi azindutse atari byiza kubanza amazi mu nda, ukwiriye kubanzamo ikintu nabwo kitanafite na acide nyinshi. Niba uriye fruit mu gitondo nturye zirimo acide, ushobora gufata wenda nk'umuneke, ushobora kunywa amata mu gitondo kugira ngo udashyira amazi mu gifu kirimo ubusa ukaba wongereye ama acide ku buryo ukomeza wumva usa n'uwaguwe nabi. Ikindi ngo bisaba kurya duke, ariko nanone ntiwemerere umubiri wawe kuza gusonza kugira ngo utaza kugira ibibazo by'isesemi, ibibazo se wenda bigiye bitandukanye nk'ibyo ababyeyi bakunda guhura nabyo. Twumvise ingaruka ziri mu kuzahazwa n'inda, ko izo ngaruka zitagera gusa ku mubyeyi ahubwo ziba zashobora nanone no kugera ku mwana, kugeza aho umwana ashobora kuvuka atagejeje igihe cyangwa se wenda adafite ibiro bihagije. Tumenye kandi twirinde kuzahazwa n'inda kuko biravuna, bikaba yewe byanagutera no kugira impungenge cyangwa se gutinya kongera gusubirayo. Kandi Abanyarwanda baravuga ngo subirayo ntamaho. Turabashimiye rero mu mwese twabanye ikiganiro ni Menya Wirinde. Mwari kumwe na Ngombwa Ejudi Bibio, nafatanije na mugenzi wanjye Innocent Mudahunga. Menya Wirinde.